amoko miliyoni 8,700,000 y'inyamaswa nk'uko bigaragazwa n'igenekereza rishya ryakozwe n'inzobere mu bijyanye n'ibinyabuzima. Bitewe n'uko zimwe mu nyamaswa zijya gusa, hari iz'abantu bitiranya, akaba yabona inyamaswa imwe akayitiranya n'indi. Urugero, hari abantu batazi gutandukanya ingwe n'urutarangwe, kandi ni inyamaswa ebyiri zitandukanye haba mu bunini bwazo, umuvuduko, ibara ry'uruhu n'ibindi. Muri iki kiganiro, Rwanda Star TV yagerageje gukusanya urutonde rw'inyamaswa abantu benshi bitiranya. Ifata umwanya wo gusobanura icyo izo nyamaswa zitandukanyeho kugira ngo uri kureba iyi video ubutaha nujya ubona inyamaswa imwe utazabitiranya n'indi. Reka duhere ku itandukaniro riri hagati y'ingwe n'urutarangwe. Ingwe mu cyongereza yitwa leopard, naho urutarangwe rwo yitwa cheetah. Ingwe n'urutarangwe zombi ni inyamaswa z'inyamabere kandi zikaba n'injyana. Urutarangwe ni ikintu cy'ingenzi uzarumenyaho, ni imirongo ibiri y'umukara, umwe iburyo undi ibumoso. Iyi mirongo ituruka munsi y'ijisho ikamanuka kugera ku munwa nk'uko ubibona muri iyi foto. Naho ingwe igira uturemangingo two mu ijisho dutuma itabasha kureba neza ku manywa kubera imirasire y'izuba. Ibituma ihiga nijoro kuko nibwo amaso yayo aba abasha kubona ikintu cyose kiri kwinyeganyeza. Ingwe n'urutarangwe zombi zifite uruhu rudomaguye, gusa iyo witegereje neza impu z'izi nyamaswa ubasha gutahura itandukaniro ryazo. Ingwe igira utudomo twinshi tw'umukara kandi duto cyane, mu gihe urutarangwe rugira utudomo tunini utugereranije n'utw'ingwe. Itegereze neza aya mafoto urahita ubibona. Ugereranije imivuduko yazo, urutarangwe nirwo rwihuta cyane ndetse rufite umuvuduko ukubye kabiri w'ingwe. Urutarangwe rwiruka ku muvuduko wa kilometero 120 ku isaha, ingwe ntiyiruka ibirometero 58 gusa mu isaha. Unagereranyije uburebure bwazo, ingwe ni ngufi kandi ifite imbaraga, ari nabyo bifasha guhiga. Urutarangwe ruba rurerure ugereranije n'ingwe byavukiye umunsi umwe. Uburebure nibwo butuma rwiruka cyane kurusha ingwe. Mu ishyamba izi nyamaswa ntizishobora kubana, kuko ingwe yirukana urutarangwe rwose rugerageje kuvogera amatware yayo. Ku bijyanye no kororoka kwazo, ingwe bwegeka iminsi iri hagati ya 90 n'120, kandi akenshi ibwagura ibyana bibiri. Gusa nubwo akenshi ibwagura ibyana bibiri, hari ubwo irenzaho ikabwagura bishobora no kugera kuri 6. Urutarangwe nirwo ruhaka iminsi iri hagati ya 90 na 98, rukabwagura ibyana 3 cyangwa 4. Urutarangwe ruzwi n'abantu benshi ku isi nurwo bahimbye izina rya Mama Sita. Mama Sita yakoze agashya kuko yareze ibyana byayo byose birakura. Si ibi gusa kandi yanatoraguye ibyana rutabyaye rurabirera birakura. Tuvuye ku ngwe n'urutarangwe, reka tuvuge ku itandukaniro riri hagati ya bakame n'urukwavu. Abantu benshi bitiranya utu dusimba twombi, ariko burya turatandukanye cyane. Bakame mu cyongereza bayita hare, naho urukwavu abongereza barwita rabbit. Bakame uyigereranyije n'urukwavu ni ndende, ifite amaguru maremare n'amatwi maremare. Ku bijyanye n'umuvuduko, bakame yiruka ku muvuduko mwinshi ugereranije n'urukwavu. Ku bijyanye n'ubunini, urukwavu ari ruto ugereranije na bakame. Ikindi wabitandukanyirizaho ni uko urukwavu rufite amaguru magufi afite ibirenge binini, mu gihe bakame ifite ibirenge bito. Bakame iyo witegereje ubwoya bwayo ubona ibara ry'umukara ahegereye ku mubiri, mu gihe ibara ry'umukara ahegereye ku mubiri inkwavu. Izindi nyamaswa abantu bitiranya ni crocodile na alligator. Crocodile mu kinyarwanda ni ingona. Alligator ntabwo twabashije kumenya uko yitwa mu kinyarwanda. Izi nyamaswa nubwo abantu benshi bazitiranya, ariko ziratandukanye. Ingona ifite umunwa muremure ufite ishusho ry'inyuguti ya V, mu gihe alligator ifite umunwa ufite ishusho y'inyuguti ya U. Itegeze kuri aya mafoto y'izi nyamaswa urahita ubona ko zitandukanye. Ingona ni iyibanza ibumoso, tukivuga ku nyamaswa abantu bitiranya, reka tuvuge kuri butterfly na moth. Ikinyugunyugu n'ikinyugunyugu cy'ijoro. Ikinyugunyugu abongereza bacyita butterfly, naho ikinyugunyugu cy'ijoro bacyita moth. Udashishoje wabona ko byombi ari kimwe, gusa iyo witegereje neza amahembe yabyo cyangwa antena tubona ko tudusimba dutandukanye. Ikinyugunyugu cy'ijoro kigira antene ibyibushyemo gake kandi isongoye, mu gihe ikinyugunyugu gisanzwe kigira antene inanutse kandi idasongoye.
Irindi tandukaniro riri ku mababa. Gifite amababa kizinga kikanayazingura, mu gihe ikinyugunyugu gisanzwe amababa yacyo ahora arambuye. Uruyuki n'ivubi nabyo hari abantu babyitiranya. Uruyuki kiruranga ni uko rugira amaguru ariho ubwoya. Ubu bwoya uruyuki rubukoresha mu gutara, kuko ruhuha ifu igafatwa muri ubwo bwoya rukayijyana mu muzinga. Naho ivubi rigira amaguru asennye kandi ananutse. Irindi tandukaniro ni uko uruyuki rugira inda yegeranye n'agatuza, mu gihe ku ivubi hari akantu kameze nk'agatsinga gahuza inda n'agatuza. Utundi dusimba abantu bitiranya ni umuserebanya na salamanda. Utu dusimba turatandukanye cyane, yewe nta nubwo tuba mu cyiciro kimwe. Umuserebanya uba mu cyiciro cy'ibikururanda reptile, mu gihe salamanda iba mu cyiciro cy'inyamaswa zitwa amphibians. Ni inyamaswa zifite uruhu ruhora ruhehereye, zitera amagi mu mazi kandi akenshi zihumekera mu ruhu. Irindi tandukaniro ni uko imiserebanya iboneka ahantu hatandukanye, harimo mu mazu no ku gasozi, iba mu mazi no hafi y'amazi gusa. Irindi tandukaniro ni uko umuserebanya ukunda ubushyuhe, mu gihe salamanda yo ikunda ubukonje. Salamanda igira uruhu rusennye n'amano magufi, mu gihe umuserebanya ugira amagaragamba n'amano maremare. Tugikomeza n'iki kiganiro, reka tubabwire ko hari abantu bitiranya akanyamasyo ko mu mazi mu cyongereza bita tata n'akanyamasyo k'imusozi mu cyongereza kitwa tortoise. Nubwo hari abazitiranya, ariko izi nyamaswa ziratandukanye cyane, kuko tata ifite ishusho y'amababa ikoresha yoga, mu gihe akanyamasyo gasanzwe gafite amaguru abyibushye gakoresha kagenda mu misozi no gucukura umwobo wo kubamo. Igikono cy'akanyamasyo gasanzwe kirambuye cyane, mu gihe igikono cy'akanyamasyo ko mu mazi gisa n'ikirambuye bitari cyane. Igikono ni kiriya kintu akanyamasyo kihishamo iyo kumvishe cyangwa kabonye ikintu gishobora kukagirira nabi. Tukivuga ku nyamaswa abantu bitiranya, ariko tunagana ku musozo w'iki kiganiro, reka tuvuge ku itandukaniro riri hagati y'igikeri n'umutubu. Umutubu abongereza bawita frog, mu gihe igikeri bacyita toad. Imitubu igira uruhu rusennye kandi ruhora ruhehereye, mu gihe igikeri kirangwa n'uruhu rufite amagaragambya. Turagushimiye wafashe umwanya wawe ugakurikira iki kiganiro, tunagusaba gukora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byiza kandi biteguranye ubuhanga. Ciao, God bless.